nyagasani indirimbo nshya kuko yakoze ibitangaza byinshi zamurata mwamamaze imuririmbire kandi mucurangire nyagasani mumurate mumushime mumusenge mumukunze mumuratira batamuzi twizihizwe no kumutura ibitambo mu gihe cy'amagenza muramya mu gihe cy'amahoro zamukuza zamuririmbira nkomeje shize amajwi hejuru muririmbire kandi mucurangire nyagasani mumurate mumushime mumusenge mumukunze mumuratira batamuzi twizihizwe no kumutura ibitambo urukundo rwayoyotse akaganza zabyandirimbirwa n'uremye isoko y'urukundo muririmbire imucurangire nyagasani mumurate mumushime mumusenge mumukunze mumuratira batamuzi twizihirwe no kumutura ibitambo nzaririmbira nyagasani indirimbo nshya kuko yakoze ibitangaza byinshi zamurata mwamaze. Amen, aleluya, aleluya. Nimuririmbire nyagasani indirimbo nshya mumusenge mumushime mumusingize munezezwe no kumutura ibitambo. Haleluya. Nyagasani Yezu Kristu umwana wawe Kizito Mihigo yakwituyeho igitambo nyabutungane nk'umumaritiri ku banyarwanda kuri Afurika ndetse n'isi yose. Yabaye umumaritiri umwe n'ubwiyunge nibwo yadusigiye n'igitabo kitubwira kiti nimuhoberane n'ubumwe n'ubwiyunge mubeho mu mahoro kandi muzapfire mu byishimo bya Nyagasani. Haleluya, amen. Tugarutse rero muri cya gitaramo cyacu aho tukomeza tuzirikana kandi tukibuka mutagatifu Kizito Mihigo muri ya gahunda nyine duhoberane n'ubumwe n'ubwiyunge. Tukaba rero dukataje nyine tugeze noneho aho ibintu byamukomeranye ari kwibaza nyine uko sosiyete nyarwanda ikimwibazaho, abamukundaga nk'umuririmbyi, abamukundaga nk'umwana wabo, abamukundaga nk'umukristu w'ikirenga, abamukundaga nk'icyamamare muri byinshi, noneho bakamubona yambaye imyenda y'iroza mu buroko hamwe n'abandi banyabyaha bose. Niho rero tugiye gukomeza tuzimuzirikana. Reka tubanze twishyire imbere ya Roho Mutagatifu aduha imbaraga, aduha urumuri, kuko niwe wenyine uduha imbaraga zo kuvuga Imana. Nta n'umuntu n'umwe ushobora guterura ngo avuge mu munwa we ijambo ry'Imana cyangwa se avuge ubuhamya ku byiza Imana yamukoreye,
ahatabihawe na Roho Mutagatifu. Niyo mpamvu tumwiyambaza kenshi kugira ngo abane natwe, atuyobore, aturinde, atuvugishe ibitunganye kandi adufashe guhindura iyi si. Naho mu kanya rero nimuririmbire kandi mucurangire Nyagasani, mumurate mumushime, mumusenge mumukunze, mumuratira batamuzi, twizihizwe no kumutura ibitambo. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amen. Ngwino Roho Mutagatifu usanganye imitima yo kwemera gukunde, ohereza Roho wawe byose bibe bishya n'isi izabone guhinduka. Dusabe Mana wamenyesheje abakwemera Roho Mutagatifu, turagusaba kubwirizwa nawe, gukunda ibitunganye no kunogerwa nawe iteka kubwa Yesu Kristo umwami wacu, amen. Bakristo bavandimwe, ni Mama Christine muri kumwe kuri uyu munsi. Mbifurije mwese icyumweru cyiza kubagitangiye, abakirangije namwe ndizera ko mwadusengeye, kuko uyu munsi ari umunsi wo guhimbaza Imana. Umunsi wa karindwi, umunsi w'icyumweru, ni umunsi wo guhimbaza Imana, ni umunsi wo kumva ijambo rye rya Nyagasani, kurizirikana no gukora ibintu byose bitunganye Kiliziya itwifuzaho. Mbifurije icyumweru cyiza. Twagarutse no muri ya gahunda yatumenye tuzirikane Mutagatifu Kizito Mihigo. Uyu munsi ni chapitre ya 29 dutangiye, aho Mutagatifu Kizito Mihigo avuga ati nta bumarayika, nta bushitani, ubumuntu gusa, ni ange ni demon, just human. Aravuga ariko ko ibyabaye byose ntawahamya ko ari ko umuntu ari umumarayika cyangwa se ko umuntu ari shitani, ahubwo turi abantu kandi hanuka uruntu nibyo ashaka gusobanura. Arakomeza aravuga ati kuva nahura n'iki kibazo cya politike, imyifatire y'abanyarwanda kuri nge biragaragara ko yahindutse. Mbona ko benshi bagikunda umuririmbyi wabo ariko batinya cyane kubyerekana mu ndoro yabo, abato abakuru ndetse abasaza n'abakecuru b'abanyarwanda mpura nabo banyereka ubutumwa bubiri: agahinda gakomeye ko kubona uwari icyamamare cyabo yambaye imyenda y'abagizi ba nabi, ndetse no gushidikanya gukabije ku byaha ndegwa mu gihe ngewe mburana nzemera. Abanyarwanda benshi bazi ikibazo cyanjye cyababereye amayobera, cyangwa ikibazo cyanjye benshi cyababereye amayobera, cyangwa se wenda ni politiki barenze kumva, ku buryo bibaza byinshi kuri nge bagira bati ese ni umugome w'igikenya koko? Buriya se yashakaga kwica perezida koko? Cyangwa ni umumaritiri, imfungwa ya politike ifunzwe mu buryo bunyuranije n'amategeko kubera indirimbo ye yo kunga abantu yabujijwe? Agakomeza agira ati mvugishije ukuri ndumva ndi hafi yo gushyigikira iyo myumvire ya kabiri. Myumvire nyine ivuga ko ari umumaritiri w'imfungwa ya politike uzira indirimbo ye yabujijwe yo kunga abantu. Ibyo nibyo yashyigikiye kandi abisubiramo ko ariko kuri. Agakomeza agira ati ariko kandi ndashaka kubamenyesha ko ntari umumarayika, nshobora gukora amakosa nanjye, nshobora kwibeshya. Nibyo nagiranye ikiganiro cyo kuri WhatsApp n'umunyamuryango watavuga rumwe n'ubutegetsi bwa politiki y'u Rwanda uri mu buhungiro, baravuga Sankara. Agakomeza avuga ati kandi mwabigize ku buryo buhubutse, rimwe na rimwe twarakomeje no kuninga ubutegetsi, birumvikana, ariko sinigeze na rimwe ntekereza kwica perezida. Ntabwo ndi umumarayika, ariko nta nubwo ndi shitani. Amen, haleluya. Icyakoze ndi umunyabuntu,
ariko kandi nzi ko kuba umunyabuntu mu gihugu cyacu ari icyaha. Avuga igihugu cy'u Rwanda. Ubusanzwe umuntu afite uburenganzira bwo kuganira, avuga ibyo atekereza, ibyifuzo bye mu bwisanzure. Izo ndangagaciro ariko ni nkaho zitabaho mu gihugu cyacu. Avuga igihugu cy'u Rwanda toujours, cyangwa se byibuze tuvuge ko zikandamizwa cyane. Amen. Gaya magambo ya Mutagatifu Kizito Mihigo. Bakristo bavandimwe rero, murumva ko ikibazo afite kirumvikana. Ikibazo kandi sosiyete nyarwanda yamugizeho nacyo kirumvikana, kuko yari umuntu w'ikirangirire, umuntu ukunzwe, umuntu bose babona ko ari model, babona ko bakurikiza urugero rwe, bamukunze. Rero kubona yambaye imyenda y'iroze ari kumwe n'abandi banyabyaha bose muri prison, ibyo ni ikibazo cyakomereye abanyarwanda kucyumva, kandi koko kubera ko regime yaramushyizeho ngo ajye yihamya n'ibyaha. Kizito Mihigo abantu twese byaradushoboye, twavuze koko yaba yarashatse kugambara perezida wa repubulika. Shoboka bite? Kizito umuntu utazi no kura shishito pito yazamugambanira ngo baze bamwice, biratuyobera. Ariko tuzi neza ko yakomeje adusobanurira ukuri kuri ibyo, kandi natwe turakuzi. Abakristo bavandimwe rero, mu by'ukuri ikibazo cya Kizito ntabwo ari we wenyine wakigize, cyagizwe n'abanyarwanda benshi nk'uko twabibonye mu gika gishize. Guverinoma y'u Rwanda yamwibeshyeho, kuko niba uri intumwa y'Imana igutumye ntabwo irobanura. Ntikubwira ngo uzarobanure ku butoni, ntikubwira ngo uzatumike ngo ku Bahutu cyangwa ku Batutsi, ku Barundi cyangwa Abanyarwanda, ku bo mu majyepfo cyangwa mu majyaruguru. Iyo Nyagasani Imana agutumye, agutuma ku bantu bose, kuko Nyagasani Imana yacu ntirobanura ku butoni, ntiyitaye kuri ibyo bya politics, ntabwo yitaye kuri ibyo ngibyo muvuga ngo aba n'abanzi b'igihugu ntimubavugishe. Icyo Nyagasani yitayeho ni ubwo butumwa, n'iryo jambo rye, ubwo butumwa bukomeye cyane bwo kubwira abantu bose, abanyarwanda bo muri Region de Grand Lac bose, nyuma y'amahano yatubayeho y'ubwicanyi bukabije na jenoside yakorewe Abatutsi. Icyo ni ibintu bikomeye cyane, kugira ngo uzabwire umuntu ngo genda ubwire iyo mitima isadutse, iyo mitima ivirirana, iyo mitima imeze nabi, ngo genda uyibwire ngo mwiyunge, mwibagirwe ibyago mwagize, mwibagirwe ububi mwakoreranye, ahubwo ngewe mbatumyeho ko nifuza ko mwiyunga, kuko igihe kigeze cyo kugira ngo mwiyunge. Ndumva rero bakristo bavandimwe, biragoye, biraruhije pe, biraruhije, kuko ngewe ndi Kibeho, Bikira Mariya aje kubonekera bariya abana nyine babonekeye Kibeho, Anatalia na Alfonsina n'abasegatashya bariya bose, nubwo bamwe batemewe na Kiliziya Gatolika, ariko ibintu bahavugiye Kibeho nari mpari, twumvaga mbese simbizi ukuntu ntabivuga, twumvaga bituyobeye. Twaravuga tuti ibi bintu bari kuvuga aba bana bizabaho koko? Bahanuye jenoside yabaye, ubwicanyi bwose bwabaye mu gihugu cy'u Rwanda barabweretswe. Twari duhagaze tukabona abana barira, tukabona mbese bataye umutwe. Bikira Mariya beretse ukuntu abantu bazicana, ukuntu abantu bazabana niyo bihisha. Ibyo byose yarabiberetse, bararira pe. Tubabajije ikibariza baratubwira ati twabonaga imivu y'amaraso itemba hose. Ibyo bintu hari muri les années 80, muri za 80, ntabwo twatuzi ko igihugu cyacu cyaba mu ibyo bavuze, ariko Margaret byarabaye. Ni ukuvuga ngo Bikira Mariya, Imana yoheje Bikira Mariya Kibeho kugira ngo atuburire, kandi icyo bigishaga icyo gihe batusabaga kugarukira Imana, kongera kuzirikana ivanjiri, ko Bikira Mariya avuze ati nta butumwa bushyashya nzanye, nta butumwa bushyashya Bikira Mariya yavuze butari busanzwe mu gitabo cy'ivanjiri. Yaje gutsindagira ijambo ry'umwana we Yezu Kristo yatubwiye, mukundane, mugarukire Imana, mwicuze ibyaha byanyu,
mukundane mugire umuntu musenge cyane adusaba gusengera bihaye Imana cyane kandi nge sinumvaga nanjye nari mu bantu batumva igituma bikira baravuga ngo nibasengere ngo bihaye Imana cyane mvuga nibo bakagombye kudusabira nibo bahora ku ruhimbi rwa Nyagasani n'icyamaraza atubwira ngo tubasengere turabasengera ntabwo nabyumvaga rero abantu batabyumva ndibuka ko rwose nabibajije ba Natalia kenshi na ba Alphonsine kuko turi kumwe naza kubikira Mariya yabwiye ngo nidusengere ngo abihaye Imana ubwo ko mama we yumva dakabije niho se turabasengera iki niko bahora bisengera ahubwo bagombye kudusengera noneho ndibuka ko Alphonsine yambwira ati inshuti yanjye ati ntabwo byumva ibintu tubona ati nimbona umwanya nzicara hasi gutekerereza ati ibintu bimeze nabi noneho rero maze kubona ukuntu iriya ntambara iteye biraye mu bihaye Imana ababikira abapadiri bagasenya kiliziya bakazigira amarimbi kiliziya twubahaga kiliziya dukunda kiliziya tuvenera mbese tujyamo twunama twubakwa inzu y'Imana kandi koko nibyo yego narenge komeza rero mvuga iby'ikibeho ko tutiye tubyumva ariko tumaze kubona ibyabaye twarumvise twanze kumva ariko ntitwanze kubona n'ubu ngubu rero no kuhabaye ibitambo byinshi urabona na nyuma ya jenoside rero ubutumwa Kizito yarabusubukuye aza kubwira abantu ati noneho niba mutarabona ubutumwa bwa Kizito ni continuité y'ubutumwa bw'ikibeho ni ugukomeza ni kuzuza ubutumwa bwa Bikira Mariya abusubiramo akabutsindagira akanabwuzuza avuga ati ni nkawe yavuze ati niba mwaranze kumvikana mukanga kubana kimuntu mukanga kwicuza ibyaha byanyu mukanga guhindukirira Imana mugakora jenoside mukicana ko Satani mwarayiretse iraganza noneho Imana yohereza Kizito amubwira ati genda no babwire biyunge niba baracumuranyeho nohereje mama kugira ngo abarinde gucumura ariko noneho niba baterigeze bumva ijwi rya mama ngo bumvikane bihanganirane ibyamuko babivemo iby'indambi babivemo by'uturere babivemo ibintu bibi byose bitanya nyine abantu banga kubivamo baricana bahinduka babe Satani nabakoresha noneho it's time yo kujya mu kindi gika cyo kuvuga ati ibyabaye twabikosora gute nta kindi cyabikosora n'ubumwe n'ubwiyunge n'ugoberana n'ubumwe n'ubwiyunge tukabaho mu mahoro tukicuza n'ibyaha byacu tukagarukira nyine Nyagasani nk'uko n'ubundi butumwa bwa Kibeho bwari bwatangiye bibivuga rero ubutumwa bwa Kibeho n'ubwa Kizito ntabwo butandukanye burafatanye ni nabwo yapfiriye noneho abo maritire twatangiye tuvuga karimbo nyine avuga ati ndirimbe Nyagasani turirimbe Nyagasani tumukunde tumusenge tumusingize kandi tunezezwe twishimire no kumutura ibitambo Kizito rero iwe yituyeho Nyagasani igitambo nyabutungane kubera yuko twebwe abo yaje kubwira abo Bikira Mariya yaje kubwira nitwe tubyumva Kizito aje yazanye ubumwe n'ubwiyunge yirimba indirimbo yo kugira ngo atwunge murayimuziza ariko nko twabivuze ntabwo mwari muzi icyo mukora ntimwari muzi Kizito ari we kandi na n'ubu muracyakomeza munangira umutima ntimushaka kumva ko yari intumwa y'Imana ngo mukurikize ibyo yasizanditse mu gitabo cye mwumvikane muhoberane n'ubumwe n'ubwiyunge iyo numa y'amahoro ubutumwa yazanye mu bukomeze reka ture muri Bibiliya icyo nabo batubwira muri Bibiliya muri Matayo umutwe wa 24 umurongo wa 8 kujya kwa 10 ni muri Matayo haravuga hati ibyo byose bizamera nk'intangiriro y'ububabare bw'umugore wenda kubyara ubwo bazabagabiza abababaza bakanabica muzangwa n'amahanga yose kubera izina ryanjye benshi bazaboneraho ibibagusha maze bazasubiranemo bangane kansubiremo ati ibyo byose bizamera nk'intangiriro y'ububabare bw'umugore wenda kubyara ubwo bazabagabiza abababaza bakanabica muzangwa n'amahanga yose kubera izina ryanjye amen aleluya aleluya Kizito yabaye mu maritiri
Kizito yaje guhindukwa n'abamukundaga baramwanga ngo yagambane perezida wa repubulika kandi yatubwiye ko nta n'inyoni yari kwica ntabwo ari byo yarimo cyakora yemeye ko yaganiriye n'umuntu muri bamwe batavugaga rumwe na leta baraganiriye ariko si icyaha cyo kuganira nk'uko nabibabwiye ubwo butumwa bwiza agomba kubugeza baba ari abanga leta baba ari abayikunda baba ari abayirimo baba ari impunzi ziri hanze baba ari abakene baba ari abakire baba abihaye imana n'abatihaye imana abashaje n'abakuru n'abatoya abo bose Kizito yari yahawe ubutumwa bwo kubabwira ati mwiyunge muhorane n'umwe n'ubwiyunge muve mu maboko yatumye mwicana muve mu nzika n'inzigo mwemere ivanjiri muhindukire Nyagasani mukunda Imana muyisenge muyishime mwizihizwe no kuyitura ibitambo igitambo nyabutungane cya mbere yarituye ubwe igihe mu mwica rero mwamugize umumaritiri yabaye umumaritiri kandi ikamba ry'abamaritiri ryari rimutegereje mu bwami bw'ijuru kandi sinshidikanya ko yarihawe amen haleluya natwe rero twizihizwe no gutura ibitambo Nyagasani no kumukunda no kumusenga no kumusingiza nk'uko Mutagatifu Kizito Mihigo yasize abiduhayemo urugero twizihizwe no kumutura ibitambo mu gihe cy'amage nzamuramya mu gihe cy'amahoro nzamukuza nzamuririmbira nkomeje shyize amajwi hejuru. Yego muri iyo ndirimbo aragira ati mu gihe cy'amage nzamusenga mu gihe cy'ibyishimo nzamusingiza aravuga icyo yakora aratubwira icyo twakora mu gihe cy'amakuba tuzamwiyambaza mu gihe cy'ibyishimo tuzamusingiza mu gihe cyari cyo cyose tugumane na Nyagasani tugumane izo mbaraga za Roho Mutagatifu haba mu byago haba ari muri martiridomu biriya bintu bavuga ngo abantu ngo babaciriye ngo hiteka bacima imanza z'isi ntizibatesha umutwe kuko imanza bari kugucira uyu munsi ni urubanza rwa hano ku isi ahantu uzaba nk'imyaka niba ari 40 cyangwa 50 Kizito yapfuye yujuje 39 ariko ndamamenyesha ko n'uwaguha uburenganzira ngo ubeho imyaka 100 kuri iyi si byakungura iki mbwira ikintu byakungura ko harimo n'abasaza bajya kurigira imyaka 100 akifuza ati yabana nipfire nkitahira bivuga ko ubuzima bwa hano ku isi ntabwo ari bwo bwiza simbuzi ikintu tukomeraho cyane tugashaka guhora duhorodinga isi tifashe nkaho ariyo tuzaheraho no twemere ko turi abakristo twemere ko hari ubuzima buzaza buhora hiteka kandi ubwo buzima nibwo buryoshye kandi ubwo buzima ntibuzigera bushira kandi ubwo buzima nibwo tugomba guharanira nk'abakristo tukazabugeraho nubwo twapfa tuzize martiridomu nk'ibi bya Kizito Mihigo twishimire ko icyo twazira icyo aricyo cyose kiri mu Imana gikorera Imana kivuga Imana kiganisha ku Mana icyo kintu nicyo kintu tugomba guharanira nk'abakristo kuko n'ubundi tuzapfa sibyo tuzapfa tuyumvikaneho nta muntu uzamara nababwiye n'uwagu imyaka 100 nabwo wagera ukayinuba ukavuga udashaka kwigendera utakibasha kugenda utakibasha no kwitamika uze no gutamika ukavuga uti kuki ntapfuye ngo ngende ugasigara yifuza kugenda sibyo none niba tuzi ko tuzapfa kandi ko n'uwaduha n'imyaka 100 yo kubaho takwishima nabyo bitadushimisha kuki tudaharanira ubwo buzima buhora hiteka ubwo buzima buzaza ubwo buzima buzira umuze ubwo buzima buzira urupfu kuki tutari bwo twaharanira ngo dukomere ku Mana none dukomere no ku mahame y'Imana nituramuka tunapfuye tuzapfe dusingiza Imana tuzapfe nta kintu twicuza tuzapfe batuziza ko twarimbye ngo jenoside yangize imfubyi ngo ariko ntikanye bagize n'abandi bantu nabo bababaye bazize urugomo cyangwa kwihorera icyo kintu umuntu akakigugiziza ngo wowe uri gupfobya akavuga kiza ati ndi umunyarwanda igibanzirizwa na ndi umuntu nose yaravuze bibi ibyo yavugaga nk'uko Yezu Kristo ahagaze hano niryo jambo yatubwira
umukristo umuvandimwe ujye wibaza uti Yezu Kristo ahagaze hano imbere y'abanyarwanda muri iki gihe cy'aya mage yavuga iki? Yavuga ngo okay, mukomeze abatutsi mwiyubikira ukwanyu, abo bahutu bakomeze bagende bubitse umutwe, mujye mukomeza mubakubitaho jenoside, ni wubutse umutwe mukubita inyundo ya jenoside mu gahanga, mutiwe mu bihutu warishe. Ubwo murumva ari byezo yavuga? No, niba atari byo yavuze wowe urabivugira iki? Nzi neza 100% ko Yezu Kristo akandagije ibinye bye mu Rwanda yavuga ati nimubane, nimumvikane, nimubabarirane, hano imbabazi, nimwibuke mwese, nimuhindura igihugu gishya mu rukundo no mu bwumvikane. Kandi ubwo butumwa nibwo Kizito yazanye. None se niba Kizito yaravuze ijambo nk'iryo Yezu Kristo yavuga hageze, mwamujijije iki? Mwamugize umumaritiri, ubuzima bwatanze igitambo nyabutungane. Imana ihabwe icyubahiro, natwe rero dushinga ikirenge muke, tujye duhora tuguma kukuri, ku rukundo, tureke kwikunda. Nta muntu uzajyanwa mu bwami bw'ijuru ngo yikunda, ngo akunda ubwoko bwe, ngo aronda ubwoko, ngo aronda akarere, ngo aronda ngo basa neza cyangwa basa nabi, ngo aronda ibyo byirondaronda bizajyana abantu muri heri, ababyishinga n'akazi kabo. Kwe dukurikira Kizito Mihigo, dukunda Imana n'umutima wacu wose, dukunde bagenzi bacu, tubabarirane nk'uko yavuze ati ni ange ni demo, twese turi abantu. Nta wacira urubanza ngo ni shitani cyangwa ni umumarayika, ariko turi abantu bafite umuntu. Ahari abantu haburuntu, ariko urwo runtu tugerageze kurwamo gikristo, tubabarirana. Imbabazi niryo teme. Ntago tuzaba hano turi abamarayika, we are not angels, no, we are human being. Nkuko yabivuze, nukuva turatsitara, turakorora, tugacumura, tugatsitara, tugacumura, ariko ikikuraho ibyo byose ni imbabazi. Imbabazi niryo teme rihoraho rizatwambutsa reka Yorodani tukagera mu bwami bw'ijuru, kuko twababariranye. Nta mutagatifu uzabona 100% ku isi, ariko twezwa n'amaraso ya Kristo, twezwa n'imbabazi ze, twezwa n'iyo penetensiya twashatse, ayo masakaramento twahawe, uko kwitwarika kuri Kristo, twacumura tukagarukira Nyagasani. Ngibyo bitugira abatagatifu ku munsi w'urupfu rwacu, tukazapfa ntacyo twicuza. Amen. Haleluya. Mutagatifu Kizito Mihigo, komeza dusabire. Mutagatifu Kizito Mihigo, komeza dusabire. Imana twese niduhe umugisha, mu izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen. Mugire icyumweru cyiza. Ya Mama Christine bakunda cyane. Tuzongera mu cyumweru gitaha. Dukomere rero kukuri, ku rukundo, kubabarirana. Twibuke ko imbabazi arizo teme, niryo teme rizatwambutsa Yorodani, kandi rikatuma nyine twitwa natwe abatagatifu. Nubwo twabayeho kimuntu ducumura, ariko amaraso ya Kristo aduha uburenganzira bwo kuzinjira mu bwami bw'ijuru igihe cyose uzatwitwararitse ku mategeko ye no ku rukundo rwe. Amen. Haleluya. Ndabakunda cyane. Bye. Twizihizwe no kumutura ibitambo, nzaririmbira Nyagasani indirimbo nshya, kuko yakoze ibitangaza byinshi cyane. Nzamurata mpamamaze.